nongeye kwisuhuriza buri wese uzi ko adukurikirana. Ni cya kiganiro mumenyeramo byinshi bitandukanye byuje inama, ubumenyi ndetse n'ubudasa mu bindi byose mwumvise. Ni ikiganiro menya byinshi. Buretse nkwibarize rero, ese wowe waba warigeze gukundwaho cyangwa se wowe wibaza niba warigeze gukunda? Sinzi uko bimeze, gusa byanga byakunda niba bitanarabaye kubaho bizaba. Uva kubugira amarangamutima byonyine. Nyamara kuba uzakunda ugakundwa icyo ari cyo cyose kizaba. Ibyo byose nta kibazo kirimo. Nubwo ahasa n'ahari ikibazo buriya ni igihe ibyo byose bizaba birimo kuba. Ese uzabyitwara mute? Ko tuzi neza ko ku bantu bafitanye urukundo mu gihe cyose rumeze neza, tuzi neza ko nta n'umwe uba wumva rwarangira. None n'iki uyu munsi wamenya cyagufasha gusigasira umubano wose waba ufitanye n'umuntu runaka, ubundi gutandukana bikaba byaba amateka? Yego, nibyo rwose. Ntabwo wibeshye. Uyu munsi turaza kuvuga ku mabanga 10 yagufasha gukomeza kwizerwa n'umukunzi wawe, urukundo rugasigasirwa. Ese ubundi wowe ukunda ubimwereka gute? Ese ni ibihe bishobora kubangamirana hagati y'abakundana? Ubundi se niba hari ibitagenda neza muba mugomba kubikemura mute? Mbaye ikaze kuri Terre Montagne Rwanda, mukomeze mugubwe neza muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Uyu munsi abahanga mu bijyanye n'imibereho y'imibanire mu ngo hari ubushakashatsi bashyize hanze, ubushakashatsi ku mibanire ndetse hagati y'abakundana bwavuga ku bintu bigera ku 10 byagufasha gukomeza kuhira no kubagarira urukundo rwawe. Muri ubu bushakashatsi turagerageza gusobanura ingingo ku yindi muri ya mahame 10 bashyize hanze ashobora kugufasha gukomeza kubana neza n'uwo mukundana ndetse ubudatandukana. Bwa mbere na mbere rero, ngo burya ubuzima bw'abakundana bugomba kuba ari ibanga. Niba ukundana n'umuntu runaka, burya ntabwo ari byiza na rimwe gushyira urukundo rwanyu ku karubanda, kuko uburyo mwishimiranyemo buba ari ubuzima bwanyu bwite. Ngiri kosa rero rikunda gukora ku bantu benshi, dore ko muri ubu bushakashatsi baburira abakundana kwirinda gushyira amafoto yabo hanze ku mbuga nkoranyambaga y'ubuzima bwabo. Bukaba buvuga ko burya ngo ibyo bintu aba atari byiza. Muri ubu bushakashatsi abanditsi ibi babigeranya nko gutumira isi yose ngo ize yinjire mu rukundo rwanyu. Mu gihe muri mu rukundo, kwimenyera uburyo mukemuramo amakimbirane yanyu, ibi nabyo ni ingenzi cyane. Buri gihe ku bantu bari mu rukundo, muririnde kandi muririnde kwihutira gushyira ikibazo mugiranye hanze mutarakiganiraho ngo mugishakire igisubizo gihamye. Mu gihe cyose ubusanyije n'iri hame aba ari ikosa rikomeye cyane, kuko harabirukira mu kugisha inama, ibi bikaba bivamo gusenya urukundo rwabo. Byo ruzirikana ibi ngibi. Inama zose tugirwa siko zigereka itafari kurindi mu bikorwa byacu, si mu rukundo gusa, ahubwo n'ibindi byose mu buzima duhura nabyo. Muzi ko namwe mu rurimi rw'ikinyarwanda bagira bati usenya urugo rwe umutiza umuhoro. Cunga neza rero ko mu nama ugisha, mu gihe cyose ugisha inama, cunga neza ko utaba uri gutizwa umuhoro ngo usenye urwawe neza ngo urumarire hasi. Irindi hame, kwiga gutegana amatwi, nayo ni ingingo ishobora kugufasha gutindana n'uwo mukundana. Wenda dushinze agatangaha, iyi ngingo burya irakomeye mu mibanire ku bakundanye, kuko guha umwanya mugenzi wawe ari ikintu gikomeye cyane. Mutega amatwi, wumve ibitekerezo bye neza, numwereka ko urangaye, kuko birababaza cyane, dore ko akenshi kuri we, ndavuga uwo nguwo mukundana, ibyo bakubwira ni ibintu aba yabanje guha umwanya we muri we akabitekerezaho. Mutege amatwi rero. Buriya rero kugira umwanya wihariye ku bijyanye n'urukundo rwanyu nabyo ni ingenzi cyane. Ngiki kimwe mu bantu benshi bakunda kwirengagiza, cyane cyane abatagira umwanya mu buzima bwabo, wenda bitewe n'akazi bakora ndetse n'ibindi bintu bitandukanye. Muri ubu bushakashatsi batanga inama ko uyu mwanya hari uruhare rukomeye utanga mu kubaka urukundo rw'abantu babiri, kuko akenshi kubwirana amagambo, inama, kwishimirana, gusangira n'ibindi byubakira hamwe urukundo bibera muri uyu mwanya. Dore ko ibi ngibi aba ari nabyo bintu bidashobora kwibagirana n'igihe habayeho gutandukana cyangwa se kuba umwe yababaza undi. Ihame rya 5, haranira ukuri. Akenshi mu rukundo, iki ni kimwe mu bintu by'ingenzi bisenya urukundo, kuko kuri burya ni ikintu gikomeye cyane.
Birababaza cyane kuba wavumbura ko mugenzi wawe haba hari ibintu aguhisha. Ku bantu bagira ingeso zo kubeshya rero, nibyo rwose hari abantu babaswe no kubeshya. Aba ngaba bagirwa inama zo gukora imyitozo imwe n'imwe yo kwiga kubwizanya ukuri kuri bagenzi babo, kandi igihe habayeho kubeshya ugahita wigarura cyangwa se ugasaba imbabazi. Niba uri mu rukundo, gerageza ujye ukora ibintu bishya. Niba hari ibintu bisigara mu mitwe y'abakundana iyo batari kumwe, ni ibintu bishya bagiye batunguzanya. Oya rwose ntabwo mbeshya. Tekereza cya gihe kimwe nawe wibuka rwose wigeze kubonana n'uwo ukunda cyangwa se uwo mwakundanaga, ugataha wishimye bitagira ingano. Nkeka ko icyo gihe urasanga harabaye kimwe mu bintu utari witeze na gato. Jya ugerageza gukora utuntu dushya rero, wenda sinzi gusa tekereza nko kuba mwarebana filime, imyidagaduro, kwicara ahantu hatuje ukagira icyo umubwira, kwigana akaririmbo mukajya mukaririmbirana, ndetse no kumwereka ikintu uzi neza ko gishimishije wenda atari yabona n'ibindi. Gerageza mujye muganiranaho, ganira n'ukunda uko buri wese abona undi. Ihame rya 7. Iki ngiki ni kimwe mu bintu binezeza abakundana cyane cyane ab'igitsina gore. Umuco wo gushima ni umuco mwiza kandi wubaka icyizere hagati y'abakundana. Niba hari ikintu mugenzi wawe yigeze kugukorera neza, niba ubyibuka byarakubayeho, hanyuma ukamushimira, ibyanga byakunda ni ibintu byamushimishije cyane. Mubwire ko wishimye rero kandi ubimwereke mu gihe cyose biri ngombwa. Ariko nanone witonda ahangaha, niba hari n'ikitagenda neza kimubwire, birumvikana hashakwe icyakorwa. Gusa icyitonderwa batanga, jya wirinde gukosorera umuntu mu ruhame. Ni ubushakashatsi ku mahame 10 yatuma urushaho kwizerwa n'umukunzi wawe. Umuntu ukundana ntukite kuri rubanda. Ni ikosa rikomeye hagati y'abakundana kuvuganaho hanze ya buri umwe. Urugero ahangaha, nk'umwe akaba yanegurira mugenzi we ikitagenda neza ku wundi. Niba mugenzi wawe yakoze ikosa, mwebwe mukundana, igitekerezo kizangaha mwegere kandi wirinde gutangaza ingeso ze hanze. Ni ukuri kwizerana ahangaha biziyongera. Ihame rya 9 muri ubu bushakashatsi ni ugukora mu buryo murangwa n'ubufatanye. Mwebwe mukundana nimwe mbwira. Ubundi iri niryo bita iterambere ubusanzwe, kuko iyo imibereho y'urukundo irimo ikibazo ntabwo mushobora gutera imbere. Mugomba kumvikana ku kintu buri wese yakora kandi kigomba kubagirira akamaro mwembi, kuko iyo habayeho kuba umwe yakora icyo yishakiye nta guhuza, nta kabuza urukundo rurasenyuka. Nibyo rujya hasi neza rugasenyuka. Dukomoza ku hame rya nyuma rero, mu mahame 10 twareberaga hamwe ashobora gufasha abakundana kurambana mu rukundo. Uyu munsi dusaba wowe udukurikirana ukaba ukunda ibiganiro tukugezaho. Tugusaba kumanuka munsi y'iyi video ukareba ahantu hatukura handitse ijambo subscribe, ukahakanda, ukibuka no gukanda ukazogera kazi impande yaho ngaho mbabwiye. Ubundi tukazajya tubana mu biganiro byacu byose mu buryo bukoroheye cyane. Wanyuzwe n'iki kiganiro kandi wizuyaza kugisangiza inshuti zawe, ibi bizwi nka share ubusanzwe. Ihame rya nyuma rero, ntuzarambirwe na rimwe gushimira. Amagambo mbabarira, ndagukunda, urakoze, nandajya gusa nayo ngayo, ni amagambo aryohera amatwi ubusanzwe. Kandi burya aya magambo arashimisha ku rwego utatekereza. Ntugahagarike na rimwe rero kuyabwira mugenzi wawe, kuko namwe mu magambo yubaka kandi abakenewe mu rukundo. Inama zose tubagezaho, ibitekerezo ku ngingo zitandukanye, byose ni biba bikubiye mu bushakashatsi buba bwaragiye bushyirwa hanze. Yari amahame 10 akubiye mu bushakashatsi bwashizwe hanze buvuga ku bintu byafasha abakundana gukomeza kongeranira icyizere hagati yabo. Wakunze iki kiganiro, byibuke neza gisangize bagenzi bawe, ndetse niba hari igitekerezo, inyunganizi n'ikindi cyose washaka kutubwira, binyuze muri comment. Ni ukuri twishimira kubumva. Ni Teha Montagne Rwanda bumva. Reka tuzasubira ubutaha. Ni Samuel Mugisha. Naho ubutaha.